Uwanze nakunze rwinshi, naho rutamaze iminsi. Nawe urabizi, iby'isi bihora bitubera ibindi. Gusa sinkurenganya disi, sinabishinja ab'isi, kuko naho namera imvi nzazirikana n'ibi, kuko iby'urukundo ni ibi, ihame ryabyo ni iri. Iteka rutangira buhoro, rugakura amanywa nijoro, umutima rukawuha amahoro n'akanyamuneza mu ndoro, ari no kurara amajoro, rukaka rukaba umuriro, iteka ukibaza niba ari indoto. Uko iminsi yicuma rurakura, imitoma nayo ubwo ikikuba, uturirimbo ubwo sinavuga, ukanaba rwose utaruha. Si ukumuhata ukarumuha, ugahora ushaka ko yanyurwa, ntagire n'undi yavuga. Ariko ubundi ni nk'isabune, nubwo uba ushaka ngo ntabure, utinya ko yagaya ntanyurwe, wanababara ntuvuge, ugatinya kugenda ngo ntumute. Ubundi se wowe ubyumva ute? Gusa disi rwose, iyo ubyemera ukagerageza ukanyumva, naho ntafututse mu byo nkora, ntibagiwe n'ibyo mvuga, nari kuruguha uko nifite, nkanarugukunda uko ndeshya uku, wari kubikunda n'impamo. Sinahiriwe rwose ndabyemera, nabimenye umunsi wagendaga, nubwo natinze kubyemera, amaherezo ubu ntuhari. Ariko nkuba iyo wemera urukundo rwanjye nkaruguha, wari kuba uzira kwicuza, kuko ntari gutuma utungurwa, nkatuma iteka ususuruka, ahari ntabyo washimye pe. Numva nari gukora iyo bwabaga, iteka mu mutima ntubure, uko bukeye nkakubaza uko umerewe, bwije kandi nkamenya uko wiriwe, ibishoboka nkahaba nkabikora, kuko ari wowe wanyuze umutima. Ariko nyine ubu ntuhari, ubanza ntabyo washimye pe. Nari no kuzajya nkuhobera, nkanagorwa no kugusezera, wari kuzahora unkumbura, gusa ubanza ntabyo washimye pe. Aya mariri yaba yabarwa, nkanagira hafi uwo yabazwa, gusa kuko nzi kuba ari inzozi, ndahora nta yandi mahitamo. Ishya n'ihirwe mu rugendo rwawe rushya, nasigaranye umushyitsi ariko ugenda ushira, uzabona ibyiza n'ibyo nkwifuriza, nanjye Nyagasani azansanga, niwe uzangenera uzankunda. Amura Max. Nothing but love. Don't miss.